Cedric ngo yishyuye impano ya Noheli. Hagato nyuma y'igihe kirekire Mutesi yongeye kumvikana inyarurembo. Amerewe ate n'urunana. Garukira aho oba. Ubwo ugiye he? Ariko kere, ubwo nsuka buri minsi itatu yonyine ngo Noheli igere. Ibyo se bivuze ko nsiga mu kazi badusigiye ukagenda. Garuka vuba kandi uzane igitebo yoreramo ifumbire ijyanaho mama yatubwiye. Babera cyane di. Ngiye kwitegura ahubwo ngomba kujyana na mama ku isoko. Ngo iki? Ntisubise uwo munsi w'isoko wa nyuma ubanziriza Noheli. Isoko ry'inyarurembo rizongera kurema ku wundi wa kabiri. Umenya bataye umutwe wa mwana we. None se mama yigeze akubwira ko muri bujyane ku isoko? None se kere, w'ababyeyi bacu baba barakuguriye imyenda uzambara kuri Noheli simbimenye. Nayo banguriye. Nise n'uyikeneye. Ndayikeneye ariko byaterwa n'uko mufuka hifashe oba. Ngewe rero si uko. Kuri Noheli ngomba kwambara neza nkanarya neza. Ibyo ni ibyifuzo byawe. Niyo mpamvu ngiye kwitegura papa na mama bagira hano. Nkababwira tukajya ku isoko bakangurira sitiri. Ntugatesha ababyeyi bacu umutwe oba. Ubwo se ubwirwa n'iki ko bafite amafaranga? Amafaranga yo ntibayabura, ahubwo umenye barabyibagiwe. Ngomba kubibutsa rero. Aha, ndumva wakani. Nakaniye nyine. Ngomba kugura ipantaro nziza n'urukweto kuri Noheli nkazemeza sano na Kagabo. Ubibutse wenda nanjye nabonera. Icyo nzi cyo ni uko papa na mama bagomba kungurira sitire nzambara kuri Noheli. Ibindi ntibindeba. Oba, jya ugabanya ubwana. Ubwo se ntiwakubwira ko nta mafaranga ahari? Cyangwa bafite barayateganyirije ibindi urabigenza ute? Ariko se utubwe ko umwana utamwumva mute? Ahubwo ashaka kuba umushyira aramena umutwe Beni. Ni ukuri hindukira umwana ibere mute. Uziko nturutse rero wirebera ku rukuta rw'inzu nkagira ngo urasinzire nawe uri maso. Ni gute umwana wawe wariri ukamutera umugongo ukamwihorera koko? Niba umugiriye impuhwe muhe iryawe Beni. Ego mama, icucukira akabebe, ihorere. Yoo, ni ukuri dore karashonje, utunwa twumye. Mute, wagira inyuma aka kana koko. Ese karebe mu maso urebe n'ukuntu ari keza. Ni akazi kako Beni. Ako kana karikunda kaba gashaka ko nkitaho kandi nanjye nimpereye neza. Kazi ko ariko konyine kagira ubuzima se. Mana we, vuga buri hatagira ukumva mute. Aka kana karikunda. Karikunda nyine. Karagira ngo nkitaho kandi nirwariye. Dore ndagateruye karaceceka ngo wabyuka unywa igikoma. Ntacyo nshaka Beni. Mute, uko byamera kose ugomba kurya ukanywa kugira ngo ubone amashereka wonse umwana. Kandi nubwo urwayerega ni wenyine ugomba kumwitaho. Ari igikoma singishaka, ari n'ibiryo nabyo nshaka rwose Beni. Nutarya ngo unywe urabaho ute mute? Ntibuka ko muganga yatubwiye ko ugomba kurya cyane ukanywa cyane kugira. Byose simbishaka yewe. Ego ko. Warunciyemo kabiri ni ukuri. So wese mbwira niwumve. Basigirira imbabazi uyu muziranenge urya unanwe kugira ngo ubone amashereka. Nkubwize iki ngo wumve ko umwana namwitayeho koko Beni. Sinamushaka rwose, ubu ikimbabaje ni ubuzima bwanjye gusa. Ndabizi muvandimwe wabyaye utabiteguye, ariko ibyabaye byarabaye mute. Uyu ni umuntu wazanye ku isi nawe utabisabye, wimpohotera rero. Nge se ko yamuhoteye, ubu arabona narengeje igihe cyo kugira umwana. Ibyo twibitindaho bidatuma nanjye nsubira inyuma nkakubwira amagambo agukomeretsa. Ndabizi ibyo ushaka kuvuga, ngo n'ubundi iyo namushaka sinari gukora ibyo nakoze. Ariko byarabaye nyine nanjye sinari nzi ko hazavamo umwana, ni nayo mpamvu namushakana namwitayeho. Tuvuge ko utitaye ku mwana utanamushakara. Nase nawe ntushaka kubaho ko nutarya ngo unywe, nawe ushobora kubura ubuzima. Wowe ntuzi ikibazo mfite Beni. Ntuzi ufite ikihe kibazo? Ndanywa se ngo njye kwihagarika? Ndarya se ngo njye kwituma? Sinkumva neza. Ibyo byose simenye igihe byabereye rwose. Ngo iki? Simbishaka Beni. Ahubwo njya kumva nkumva aho ndyamye hatose. Nkabona n'umwanda ukomeye uri mu byo nirinze nazi igihe byabereye. Nonese kuki utabibwira muganga koko mute? Njye kumushaka se mbimubwire? Ako njye uranze ikire cyangwa uracyanyitiranya na twa dutipe twa nta kigenda twigana? Gendura umwana muri Cedric. Oba twikomereze. Waretse nanjye Cedric akamfotora kere. Oba sinagufotora usa utyo. Uzambare neza umbwire ngo ufotore usa neza utagiye kwahira. Mureke n'ubundi natwafotora tubwira ko uzaduhanaguriza nayo twabonye. Ariko niwe na Jovin mutabyitwayemo neza kere. Nawe waratugoye, watubwiye kukwishyura, dutegereza ubwishyu turaheba. Ariko reba ayo mafoto kere, reba ukuntu ari meza. Reba wowe na Jovin ukuntu muri ibyuki, muratwika pe. Muri abakobwa beza baseka neza, bateye neza bazi kwifotoza. Bugira cyafite Cedric.
Mbega amafoto meza, uzi ko utamenya ko yari kerere, wari wabaye mwiza cyane. Telefone yanjye irarimo, ntabwo ari tumwe twa feke nka ka bushombe. Nabonye ko amafoto yanyu nyafite, ariko muzabona ari uko munyishyuye. Ariko se Cedric, kuzi ko turi abanyeshuri tutakorera amafaranga, urumva tuzayakurahe ko? Igihe cyose mutanyishyura rero, ntayo muzabona. Instagram, Facebook, nari kubafungura nkayashyiramo bye bye rwose. Aha, nyamara ubwo ni ubwana bubi. Ariko nzi ubundi buryo mwanyishyura kere. Hi, Cedric, niba ari ukuzi iwanyu tugakora akazi kose mama aba yaguhaye, tuzaza tugakore, ariko udufashe tubone ayo mafoto. Mumbarera akazi se kubera iki? Sifite bashiki banjye, iyo mbafashe neza barabikora rwose. None se urashaka ko tugukorera iki? Sinabikubwira uyu mupeti ngo nubama yumva. Ngende umupeti we peti. Muceceke ticara mpamagaye. Tica? Mugende yewe mukomeze inzira yanyu nanjye nkomeze iyanjye. Alo? Alo? Cedric, bite byawe ko wabuze we? Ndabizi narabuze, ariko sinjye Jackie. Ewe, ni ibizamini. Abarimu baradukaranze kandi yuko ko hari iminsi nagiye nsiba. Byansabaga kwegera bagenzi banjye ngo bamfashe kubitegura. Are, ubu rero ubuzi ko nta makuru mfite. Ibizami mwabirangije kera ndabizi neza. Niko bimeze, twarabirangije abarimu barimo gutegura indangamanota. Tuzabwirwa amanota ejo bundi buri buke ngo nuhere ibi. Nuhere rero niyo itumye nguhamagara Cedric. Ndagushaka rwose nguze tutegure Noheli. None se wowe nturi ku kazi? Oya, umfite recuperation uze rwose twitegure Noheli. Eh, mama ndamubeshya iki? Azi neza ko twarangije ibizamini ntacyo njya gukora ku ishuri. Nguki Beni? Ibyo biryuzanye sinzi ko Mutesi ari bubirye rwose Felicia, kuko nibya mu gitondo yabyanze. Uriya mukobwa nawe arashaka kuturushya pe. Umugabo we se yaje kumureba ra? Umugabo we? Hey, ndavuga Petero babyaranye nyine. Barabyaranye ariko si umugabo we rwose Felicia, ntukavuga utyo. Yaje. Yazanye iki sera? Ntacyo gusa yavuze ko ashobora kugaruka. Uranyumvira iyo nyarutwe di? Iratunyika ikaza kumureba n'urutwe gusa? Nta n'isoni. Mwiriwe neza Felicia na Benita. Mwiriwe. Mwiriwe. Aho simbarogoye. Eh, oya da. Felicia mibyizanye mbe mbijyanye. Muga. Karame. Iyo nakubona nari kuza kugushaka pe. None se, kuki Mutesi atoroherwa? Ubu tuvugana mvuye kumusuzuma we n'umwana. Ntese afite ikihe kibazo Muga? Kugeza ubu rero sinakubwira ngo afite ikibazo iki n'iki Felicia. Ntese Muga, ko nabonye abandi babyeyi bamara kubyara bafite imbaraga bagahita banataha. Ariko Mutesi ntameze neza pe, umwana wararira buri kanya. Ubuzima Mutesi yaciyemo butandukanye n'ubwabo bandi uvuga Felicia. Mutesi yabyaye afite imyaka ingahe? 17. Ibibazo bya Mutesi bishingiye ku bintu byinshi. Gusa mindakira umwana ntakurikiranwe no kwa muganga mu gihe yari atwite. Gutinda akunda no kubyazwa nabi kuko atabyariye kwa muganga. Umwana nawe yamubyariye mu rugo ntiyahita yitabwaho. Niyo mpamvu tugomba gukurikirana ubuzima bwabo twabona nta kibazo tukabona kubasezerera. Nese turabyifitemo dute Muga? We n'umwana kuguma mu bitaro koko? Turamukurikiranira hafi. Hagize ikimenyetso mpuruza ku mwana cyangwa ku mubyeyi twahita tubohereza ku bitaro bikuru. Ku bitaro kandi? Ibyo byose ni ibibazo n'ukuri. Kandi turahura nabyo iwabo wa Petero bigaramiye ari umuhungu wabo watwangirije umwana. Ni ukwihangana mugafatanya kwita kuri Mutesi uriya n'umwana we Felicia. Reka twe turakora uko dushoboye Muga, ariko nk'ubu Benita mbwiye ko Mutesi yanze kurya no kunywa, kandi ngo ibyo biratuma atabona amashereka ngo yonse umwana pe. Kuki Benita atabimbwiye? Ni ikibazo gikomeye Muga. Mutesi yamubwiye kanywa ntashake kwihagarika. Ngahubwo arajya kumva akumva aryamye hatuse, ubundi akamunukira nk'aho banyaye cyangwa bakayituma. Mutesi akeneye gukurikiranwa byihuse Felicia. Ndaje mpamagare muganga w'ababyeyi mubwire icyo kibazo atugira inama. Nibiba ngombwa arazi n'ahangana atazaratubwira ikindi dukora. Ese sha ubwo muri mu biki sha? Ni biki muri? Bambarize bushomo. Niko kereye. Karamu.
Wowe na musaza wawe mbere yo kongorerana ibiterekeranye mwahiriye ihene zacu. Ntazahirira? Twazahira ubwatsi bwinshi cyane ahubwo buzageza n'ejo. None se murapfiki? Ikibazo mufite ni iki? Noba mubonye muje akavuga ngo ntacyo muzanye. Yashakaga ko tuzana iki? Wari wadutumikira? Ese wamwirengagije ko Noheli ari ejo bundi? Nyumvira. Noheli se? Turabizisha. Tuzana zinduka tujye mu misa ya mbere rwose. Nese tuzajya muri iyo misa twambaye iki papa? Ugiye kuvuga se ko nta myenda ugira oba? Obama icyo ashaka kuvuga ntacyumvise ariko. Nyamara Obama nari namubwiye ko nta gahunda mufite yo kutugura imyenda mishya. Ni uko adashaka kubyumva. Ese mama, nibyo mwajujuraga muvuga? Kirere rero wowe na musaza wawe mukwiye kwihangana rwose iyi Noheli nta myenda nta n'inkweto nshya nzabagurira. Ngo rwose ibintu ntabwo byifashe neza. Erega iyo myenda mishya ntiyaboneka buri mwaka abana banjye. Njyewe nta kibazo mfite. Basi niba nta nkweto n'imyenda mishya tuzabona kuri Noheli cyangwa kubona ni basi tuzariye inyama tuzihage. Umwana wanjye uri umunyamwete. Wabonye hese umuntu wariye inyama akazihaga ubwo? Nyine kuko dufite ihene nyinshi muzareke tubage nk'ihene yose rwose tujye twumva uko tubaye. Cyakora jaho ba uracyari umwana koko ndabibonye. Ariko ibyo avuga ni byo papa. Ni ukuri dukwiye kurya neza ku bunani. Erega na aniveriseri ye. Yanwari wanjye yihangana ibintu ntibimeze neza rero. Mbega iminsi mikuru igiye kumbihira. Ariko uri kwiheba mwana wanjye. Dushobora kugira gutya tukabona rwose ingati iraguye. Sibyo? Nshobora kubatungura rwose. Mushobora kubona mbakoreye ibintu byiza rwose ku munsi mukuru. Nimwihangane, sibyo? None se wowe ntiwishimye Cedric? Ndishimye kuko wamfashe neza cyane Jackie. Akira ahubwo. Ku buzima bwacu ahubwo Cedric. Ega ibyiza biri imbere. Nta byiza birenze ibi Jackie. Kuba ndi kumwe nawe ni byiza biruta ibindi. Wowe ntubizi. Mba nagutekerejeho nkaguhishira ibintu byiza byinshi. Ariko rero umenye ko bwije ngomba gutaha. Ko navuye mu rugo mbeshye mama ko mwarimu ampamagaye. Mutaha nyine umubwire ko wari ukiri kumwe na mwarimu. Hari ikibazo se? Masangahe yose se urumva bishoboka? Wibishye ubuzima rwose ntarapfundura agaseke nagupfunyitse. Agaseke? Wowe ngwino tujye mu cyumba nkwereke. Oya shaje kurashaka ko ntwarwa ngatinda. Aha, ngo bagire ngo rero n'ubundi ntiwatwawe. Nyine ako kajipo kagufashe kandi kagufi wambaranye n'isutiye yonyine sinavuga ko bitantwaye. Ariko nyine ngomba gutaha kiri. Ngwino mu cyumba cyawe se nyine ibindi bireke. Ngufitiye impano ya Noheli. Ngwino uruhuke gato ubundi nguhe impano yawe hanyuma ubone gutaha. Kandi ni akazi kawe Jackie, so nyikure ngo nduhuke. Ushobora gusanga kuruhuka bibaye ibindi. Cedric none ubwo asigaye afite icyumba kwa Jackie. Aha, amaherezo y'umwana azaba yahe? Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio Dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.